amwe mu mateka yataraherutse kubaho ni ukubona Rayon Sport itsinda APRFC. Ibintu bibaye bikaba bije kuza guhita bigarura icyizere mu bafana ba Rayon Sport, abenshi bari baracitse intege ndetse bisa naho morali batakifite. Uyu munsi rero amateka akaba yongeye kuba ubwo Rayon Sport ije kuza kunagama igitego kimwe nk'ibyo APR igikorera akeba kagiye wa mugarura irayishyuye ibyo ijya yikora. Ngira ngo murabizi yuko akenshi aya makipe ntago akunda gutsinda n'ibitego byinshi, akenshi bayaguye miswi nk'uko bikunda gukoreshwa. Ujya usanga match ebana biba ari ibintu bitoroshye cyane, biba ari ibintu bitoroshye, usanga ari igitego kimwe ku busa, bibiri kimwe, ibintu bihora ari aho ngaho gusa kabisa. Cya gitego kimwe bita ngo ni igitego gikomeretsa cyangwa se igitego kibabaza, aya makipe niyo ibyo bitega akunda kwitsindanira. Uyu munsi rero umukino ukaba waje kuba magasa, ndetse abakinnyi ubwo umupira wabaga bakaba binje kuri stade bano mu mujyi wa Huye, ibintu bishyushye bimeze neza, ubona bafite morale nk'uko bisanzwe, nk'uko abakinnyi bose bafite morale. Ariko abenshi bakaba bari bamaze kumera nkaho bazi yuko igihe cyose APR giye mu kibuga ari igiye gutsinda, kirango ibi ngibi byari biri mu mitwe ya benshi, n'ibintu bimaze igihe mu mitwe ya benshi, kuko Rayon Sport yaherukaga ikintu bita intsinzi na APR kera, n'ibintu byari byaranibagiranye mu mateka ndakurahi. Ariko uyu munsi ewana kirango abantu bazi, abenshi bajya bavuga ngo iyo Rayon Sport yatsinze ngo ebana ngo abantu babona ipyashara, abantu baracuruza cyane cyane ububari. Noneho ni ibintu bije kuza kuba n'ubundi bibaye muri weekend isa nkaho irimo gusozera ku munsi w'ejo ni kuwa mbere, n'umunsi w'akazi, ngira ngo ku bantu benshi bifuzaga ko bakabaye kuba bafite nka konji kugira ngo ahari bazi kuza kuenjoyinga mu buryo buhagije. So rero Rayon Sport ikaba igaruriye abafana morale cyangwa se ikaba ibagaruriye icyizere, abari batangiye gutakaza icyizere cyangwa se abari batangiye gucika intege yuko APRF zitagitsindwa na Rayon Sport, cyane ko byari bimaze kuba nkaho wagira ngo abenshi bajya kunda gukoresha mu mvugo z'abafana ngo yabaye umugore wayo, ngo yabaye umugore wa APR Rayon Sport. So ndetse uyu munsi rero n'ubundi bakaba bahise bazana n'indi mvugo ivuga ngo se Valentin ngo Rayon Sport ngo ihaye umugore wayo akarabo, ngimaya akarabo ka se Valentin. So aya rero namwe mu makipe anaryoshya imikino, ndetse na rimwe mu makipe yitabirwa cyane, ifite abafana benshi ndetse akunzwe cyane. Ariko bikavugwa ko abakinnyi ba Rayon Sport ngo anani abafana ba Rayon Sport ngo bagira kavuyo ngo ikipe yatsinze ngo mu mihanda hose sinzi ngo amamoto amamodoka abanyamaguru hehe hose ngo biba bitoroshye cyane nk'uko dukunda kubibona imihanda ibirimo abafana benshi cyane ba Rayon Sport, bishobora kuba ari nayo ifite abafana benshi, nta muntu wakwirirwa abitindaho. Gusa aya makipe namwe amakipe aryoshya imikino kabisa, ibi nta wabura kubivuga, ibi nta wabura kwirirwa avuga ko ari amakipe atuma football mu Rwanda iryoha. Rero ku mitima y'abafana ba Rayon Sport bakaba banezerewe cyane bishimye. Ewana uyu munsi ngira ngo umenya aho umufana wa Rayon Sport azi kuba yicaye, abantu bayicaye baramwera ubuntu. Kera ngo ubwo byigeze kuba bajyaga ngo abantu bafite abana bacuruzaga ubunyobwa, bacuruza amasambu, so bacuruza iki, ngo abantu barazaga akavuga ati ibi ndabyishyuye nimwirira, abantu ngo bakirira bakisantura mu kabari, ugasanga umuntu afashe decision ati ndishyuye nimunywe abantu barimo mwese, cyangwa se umuvuze ati reyo baguhe icupa. So urumva rero ibyo bintu biryoshya football cyane cyane aya makipe yari yakinnye. So intsinzi rero ikaba itashye kuri Rayon Sport, APRF rero ikaba yari ifite amanota 37, Rayon Sport ifite amanota 36, ndetse amakipe akaba yarimo gusa n'agenda kubana mu buryo butoroshye, ndetse na Gasogi United cyangwa ifite 36. Ewana amakipe yarimo gukubanira amanota uyu munsi rero Rayon Sport ikaba inota iri kuwe, ikaba itindiyeyo hariya, ikaba ihise izamuka mu manota. Rero ku bafana ba Rayon Sport umuntu yavuga ngo abifurije intsinzi kabisa, abifurije gukomeza kuryoherwa n'intsinzi no gukomeza kumererwa neza aho bari hose hirya no hino mu gihugu ndetse no ku isi, kuko abafana
baba bari ahantu hagiye hatandukanye nk'uko no mu Rwanda ari abafana Chelsea cyangwa se za Manchester n'izindi, kandi zibera iyo nk'iyo ku migabane yindi. So rero no mu bindi bihugu hariyo abantu bafana aya ma ekipe kandi bibera iyo nk'iyo. So tubashimira cyane rero ndetse tubifuriza intsinzi no gukomeza kuryoherwa bakunzi ba football. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane rero iyi ntsinzi